Nagize ngo uyu munsi ntabwo uri bugeye ndabona wakererewe. Mama wahora niki ko nubundi akazi kanjye kapfapfanye. Nubundi kujyana no kutagira byose ni kimwe rwose. Kuki? Sujya ngo gakira aranyuruhe. Aho gatindi gakira wowe nuwe. None se ubu niba ari umukozi akaba yarakunaniye wamwirukanye. Ntabwo tugikorana ariko abantu bose twakoranaga agenda ngambanira abantu bose bamaga amafaranga nta no gukima amafaranga. Mwana wa jyewe ndaza kubisengera hanyuma rero nagira nkibaze niko ibintu nagusabye na n'ubu byarakunaniye koko wambarukanyije umuntu uko mwana wanjye koko si mama urumva nabikoraho iki koko bira umuntu uko w'umwari hano ugiye kunyica ariko se ubundi bupfuye wakwishima ntabwo byanshimisha ariko se ubundi se wabiko ntabwo ubundi ngo njyewe oya ntabwo mvuze ko ari wowe ntabwo mvuze ko ari wowe ariko nyine umva icyo nari nshaka kukubwira nyine n'ubundi byose nyine si wowe byitera nyine n'ubundi urumva nabikora hiye mbyitera nese ko ngusaba gusohora umwari muri inzu agasubira iwabo akajya kundukirayo nyine akajya kumuvuza ubu ngubu urabona ahantu karara yamutwaye atari we wamuteje biriya bibazo ntabwo yavuye hari muzima sinari nakubujije akuzi ko ibyo bintu bishoboka koko ntabwo biriya bintu yinjiye aha ngaha avuye na karari yari yagiye nakubujije ntabwo ari uwo munsi byatangiriye ako mama yagiye kwivuza nuko baramuvuye nyine umwari rwose ngiye sinzi umuntu uri kumuroga pe ngiye sinzi umuntu uri kuroga umwari umuntu gusa uri kuroga umwari ni umugome mubi w'ibisya ni n'umugome rero ni n'umugome noneho yamuteje kuba nk'ikivampaya arafata ukagira ngo n'urumata reba ukuntu nagize mushiki wawe ntiyaramukuye mu ijisho uretse ko imana yakinze akaboko niba ari inyundo yamwashije njye burasindanamenya arativa nawe ubwe ntazi ikintu yamukoze noneho icyakubwira njyewe mu buriri turara tugundagurana sinzi ibintu bimufata akaguruka nk'ubu tuvuga n'imbavu yazimenaguye no kugenda nanjye ubwanjye ndumva ari ikibazo none se wamufashe ukamufungirana ahantu akahaga umukiraza ubu ntabyo ko yakwishe n'ibyo uzashaka mama reka mbwize ukuri uburenganzira nawe ndabuguhaye pe ukora uko ushaka ubikora uko ushaka ariko umenye ko yabaye nk'umusazi ndaje mbyikorere niba byarakunaniye ariko umuntu w'umugabo ungana nkawe w'igihagararo kingana gutyo n'ibigango umuntu nk'umwari akunaniza iki none se wakunaniza iki nabonye yarabaye ivampasi agiye kuzanyikuriramo amaso njyewe ndakishakira kwiberaho domina mana yanjye cyokora ndafatanya na ratifu umwari uyu munsi abamusanga njye nta kibazo na kimwe bintwaye mama gereka nigendere nagaruka nkasanga mwamwirukanye mwamurengeje igipangu nasanga mwamwishe mwe mukora ibyo mushaka ariko umenye ko ikosa uri buze gukora uribuze kugukora njyewe mvuze ibintu ndi bukore reka ibyo uzashaka nibyo njyewe ndamufungirana mu cyumba kimwe ajya kumuha ibintu byo kwirirwa azenguruka ahangaha wagira ngo neza n'indagara zimukiye niba ari indagara niba ari amafi noneho mfite n'ikindi kintu cy'ikinugo ndimo kumwumvana bira urabizi njyewe sinzavaho ngo ndahunga umwari ni rubanda azafata inzira kindi nako ndabirangiza akazi keza kandi icyo kibazo cyawe n'uwo mugabo nacyo ntuba kitoroshye komera mwana wa ishyano ubundi buba ariko arabeshyira ubusa ati aragiye kamwereke uyu mwari tumukorere iki mama reka dukore kuko ibintu umwari amaze iminsi akora muri iyi nzu ntabwo dushobora kubyihanganira none ubu ngubu uratekereza ko twakora iki ko ngiye nsigaye mbona ari nk'igini atakiri n'umuntu none se ubundi wamufata akamushyiramo munsi y'igitanda akamutsindagira munsi y'igitanda ubundi agakinga ukamuboha se none buriya urabona uriya atamena n'ikirahure cy'idirishya ry'inzu agasohoka noneho ukamutuzwa neza waziritse amaguru n'amaboko se yakenyagambura gute cyangwa se umuntu akamucunga asinziriye agahambiranya na matera genda umva ariko twabigenze kujya ariya mavubi umva igitekerezo umwari turi bumufate
tumusunikire mu cyumba kimwe muri nzu bite tumukingira na yidegenge ko gufunga umuntu umuziritse aramutse apfuye nise turamusunika tumukingira muri wese tumukingiranye muri wese se tumukingiranye muri wese kubera ko nawe byanura muno ko muri wese n'igihano nibimurandira agende yishere kuri toilette abe ariko se buya birasa yatungura nakagaruka agaruka se arambiye ngo nkore icyo nshaka kabirasa yego muzinge muhambire mujugunye na matera mufungirane muri wese ngaho Razão porque o moço queria botar na sua. Ora, o da tabuja. Vite, chefe. Maruchate, o ayumi chiganza chosi chigakura muchanje. Já ranguei na sua, o que era naquilo. Cora o curte bigaragara co, uri kunena. Kandi buriya si byiza da. Iki? Hagari byiza rwose. Umeze nk'abandi bakozi. Urumwihariko. Yewe. Ntandukanye nabo kuko kandi ibyo nkora ndumva ari na byiza cyane kurusha ibyabo hari undi mukozi wese utungwa ameze nkanjye nawe pe nta n'uzatunga nawe aha iyo nkora rega narabyigiye uragenzwa n'ikizi nuko mbere yuko nza hano aho nabanje kuba burya nari mfite ikintu kitwa ubwisanzure ko databuja we niba nabyita iki yaragendaga akamara n'iminsi ingahe naje nkiyumva k'umugabo ugasigarana nyakubuja amabuja atagira gata nako yari ahari ariko nawe ntiyabaga mu rugo kuko yarazaga kongera akagenda kongera akaza ibyo ni byije kumbwira se nuko icyo usabwa kuntega amatwi nanjye nkagira ibyo nkubwira da bugishwa nyine gakundesha igihe eh aho ngaho rero agiraga ntya naje nkajya ku muhanda mfite nk'icyo gihumbi cyanjye nkagira nkamureba nkamubwira ati turarara na se we nande eh we nande babandi bo ku muhanda ndaye ntabwo nzi ko wabyita da wowe kubivuga mu buryo busebetse n'ubundi mbona umeze nk'umurwayi sida yewe kuko n'uburo uburyo ukonje gutyo umeze nk'inkoko ya nyagiwe ibyo byo nimba babikoze n'impamvu oh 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 igitagaza yi kandi ba ukacije ibyo byaha byose none ibyo zo ndazi gihumbi wajyaga mu rumba zarakuza amaho hari ibyo mvuze ibyo gihumbi wagitanga gahe kuri abo bantu nyine abantu bakora iki abo bahagarara ku muhanda nuko tukararana joro ryose umva komeze neza nza hano rero ariko ubu nabuze n'uburyo nagira nagiraga ngo nawe ujye ubikora utyo ubikora gute uko nabikoraga nkawe ubu ni igicucu sha nkurangira inama kujya mu nda yawe wa muginga we aho kugira ugira abana b'abandi abana b'abandi bayo abana abandi mbari kugira n'abaye kuvuga ngo buryo umuntu wese wagize mutumvikanye utanamwishyuye ni kumuhohotera hari uwo nagize suze ntawe wagize ariko wari ushaka kugira wize eh wowe ushaka kugira ako databuja reka tuvuge ibintu dusubira ibindi mabuja arakwima ndetse birakureba byo gukora ibikorwa biberamo mu cyumba cyanjye birakureba mbakumbwira umwa Ndewe wavuze byose rega nabyumvaga. Uba wuhiye. Aha ni ni mu muryango aho nkomoka. Uri rubanda urumva ushaka ubuzima ukaduha amahoro tukahumeka umwuka mwiza
urumva wafata ibyo ukagenda maha uragi ibyo bintu uri kwiza ariko wundi wajyagashye ajyagahe ko babikuroze utumutse ugiye naba bujije hako nyamwaga kumva ntiyazamukubwira ngubwire dawe icyo munze cyane nuko ibyo muri kwigira ngo ndi kuba nukira imbere ya birasa ndi parufi urumva icyari kumbangamira nuko birasa nari kuba ndi kumubangamira ariko mwebwe mugiye ndi kubabangamira muhame hamwe duhangane ikindi kandi ibyo muri kwivugisha ngo muraje ngo muhambire hagira utinyuka muri mwe tinyuka se nongere nkwereke nkwicare rugira ngo rekamye kugwirira twembe se badushobora ngani mutinyuka tinyuka dawe tinyuka none uhura ndavuga tinyuka wese uvuga uhunga utumuka nk'ivumbi hagira uwibesha ahubwo nabuze muri iyi nzu utozwa ubu ndabigenza ntidomera kakuze ko narushye mwana wa tsundi wagiye we nabwo wiyo turashaka ko nagira ngamubwira ibeshe nkoreho asoni mwembe babiri nicunge hatagira uwanza kugwaho mwa gakonge naki akobahuka kasa gusa nk'inomo akuse nk'ubu mama ubukoze iki tunanirimo guhera ku birenge nuko mutwe mu mafoto mutwe mafoto ibintu wagiye kanashinyitse amenya akazi murubwiso ukagira nk'ubwire twagira ngo afite amashitani muri we arayafite ase mama ibintu wamunoze bishoboke kuba byaramwongereye ntabwo yumva none se ibintu wamuhaye ko wagira ngo byamwongereye amadayimoni mu mutwe urabona uriya akiri umuntu nyamara imitungire nakoresheje yari yo gutuma nuka birasa kamwanga kamwirukana none uko yabashinda yagiye bavanze imiti n'iyamuzuriye kamere nuno kabaye nka kigize nuka ibyawe n'ibyabo byarahuye noneho bibumuriro mu mutwe n'amashitani n'amadayimoni afite mu mutwe ntatinya nta nubwo hakinywa ngo birasa yamukonda gukora mukubita gutya bakubitana birasa atakantu hose ngo aratoneka n'umubiri wose nyamara ni shitani bagaruye muri iyi nzu mama ni shitani dushaka icyo dukora nyine nkwereke mva uza kujya kuri farumasi ngo urebe bya binini numva ngo bisinziriza kuriya ari muzima areba yumva n'amatwi ntawamwegera tumeze nk'inkuba arakubita arahungabanya umuhe fenerga turayimuha mukiramuha fenerga turazimuha gute se karagashyana ngo nikarara ngo kadashaka no kudufasha nta n'amazi wamuha gutya mu kirahuri ngo ayanywe byose asigaye abyikoreye ajya asiga icyumba cye kirangaye rimwe na rimwe nk'iyagiye koga rwose ntiwashyira nko ko mbona akicara akanywa amazi mu cyumba cye ntiyaba yateretsemo amazi kuko n'umwana wanjye yajya akayanywa yansangamo ko n'irindi jisho yarikuramo none n'amenyo akayakuramo mbese ratiho turabigenza gute ntabwo mbese mbese naje kubitekereza icyo gukora ndakimenya ko birasa bishyigikiye ngo dukore icyo dushaka kandi ko birasa bararana mu cyumba buriya ntiyabidukora izo femeli bw'akazi reka nawe warabangamiwe mbese niba araramuhondagura ngena na se ubundi kuko yamukubise wabibonye wamukubise birasa niba wabinibwiriye aravuga ati umwari yabaye shitani araramuhondagura ati mumukoreshe icyo mushaka uretse ndaza kuyumubaza niba yamfasha kuko nawe yakarambiwe mbese uriya muntu uzi kubiha birasa bari bimuguriye be bihari karara yanze kudufasha birasa arashaka kumwara ava aha nenda kora genda mukanya ndaguha amafaranga se ubu ntarimo kubyumva ntabwo mwaririye byatumutse sinzi ngo ugiye kuko byagarutse nk'iyo ngute ese gute birasa tumva uriya muniko umuntu ukumeze nka tuwari tuwajya ngo ni pubeli ngo ibyo twamuroze ngo byabaye parufe ngo ahubwo ahumurira birasa mbese yabwiwe n'igikore two twabikoze ariko nayo ndabaza ubusa ntigira umupfapfa kandi mfite ubwenge mfite bwiyiziho ni karemano si ubwo nize mu ishuri ntabwo nubwo natuye ku muhanda kandi aribwo butunga abantu bivuze ngo iwawe hari ikambere ntakijyayo da kuko usa nk'umuntu ufite umwuma utabasha kwihanganira ariko mbabarire da wenda kandi bahe
sinagwa akazi ko gukorezamo ariko ndakugira inama kutanje kunjira mu buzima no kubereke ndakugira inama kuko inama yikize ndagukunda rega sinshaka gutakaza wabugize icyo kibazo sigurinza kunjira inama none nufungwa fungishwa n'icyo mu gingo fungishwa n'ibyo bikorwa bibi bya ushaka gukora bikora hehe none ya mwana wa hano we mwana nako urya mukuzi ati buri tsanza ari harira nguki harira cyane matibora rimara rira harira arizwa n'ikiza amufashe ku ngufu zibake cyoko none ndabiruse gusa yambiye ko bitabaye neza nguki yambiye ko bitabaye matibora nubikubwiye abumuje no kufashe ku ngufu yewe igiye matibo si matibori urya mwana nyine mwana wese urya nyine wa hano si matibori se nyine ariko wenda wirengagize ko mvuze izina rye ariko ugabanye imico iri kumwirika ubwira ati buryo ubwo buri ba ubwo bwa buri kunzana uri kunyumva menye ko je ari yari keze ushaka gufungisha umuntu ndavuga kuri ta uravuga kuri wagwagazeho ndavuze soka ngagerwa uzonye kozera mu mwowe kandi bahe ushaka kurara kwirwana n'warara hamagara umubaze niba mubeshye ndavuka agenda kumvira mu kugira babo soka zitumuka agenda subira bangwira cyane utanje kujumenyera ampamagara mubazeta mubaza mubaza kimatoro rero kutunyagira amagambo cyane rwose ngo jana mufashe ngufu yera ibyo bintu byabaye ibikise dore mbese kuntu kaza kandi uvuze ngo iki eh cyazwa ngo ugira aba iki uvuze ngo jye mufashe ngufu je he nisimba ya Yesu aha ntagumva kuri kumubeshya eh ntagumva kuri kumubeshya abyumbwiye ntagumva kuri kumubeshya abantu babashaka kujya gusanga akazi ugasigane wenyine rero Wahen. Umuntu wani na udoda cyangwa kubita nyundo. Doda cyangwa umyene ku mukorodoni. Ubundi je kubgiye guki? Urambwe ngo ndi mfata usanze matuba ari mararira ngo maje kumufata. Jewe. Jewe. Je nkabikubwira. Uranyaka. Jewe, jewe bahene. Urabivuze. Igitangaza. Usanze tarimo kubimbira nako byumva. Ahubwo mu bibire neza ata nafatanye ku ngufu. Jewe ntuje umubwira ngo nagende. Ngo na mpaka ijana kugumbeje. Oya mwive imbere yaje ta. Nanyira kugumbeje. Nimwibaje ko mari kamfita matwa biki. Karabona ariko wabimubwiye. Njewe matiti. Ntavyo yavuse. Ahubwo ngira icyo bibwiraho twumve niba mwafatanye ku ngufu. Nguke. Bamushaka. Ariko bahe. Ereko so bundi nkawe. Ubu gashigi baya gushiguye kuzaza kwicaza mu risaro y'abandi. Amumaze kubimbirira. Gusa nakumva ko kabivuze. Ese urandi bugasanga. Ngira ubujijwa cyane. Kuri ako akuzbona bo akuzwe ni cyo rwo bose yagusaba twa nubwo ari cyo. Kuri cyo cyo rage nahakikuraho. Yagusabye. Nago yantubura cyambaye. Bisha tukambwiza izina rya Yesu mane kundi ndabaze mubashye. Ibyo nakubwiraga. Ugerageze urebe kuko uyu si ubuntu ahubwo nawe utari umuntu ujya guteranya abantu kugira ngo usigare akazi wenyine niba musaba akazi akabimbwira ahubwo umunsi mwagize ntazabwiranira mu mbaraga zo kuva kuri iriya kujya gipangu kikazika kukuzana gashyiga gushyigwa ku bantu ariko kuzana ukanya kuri icyo cyacyumba ukaza ukajya kuri saro ukicara hano n'ubuno bwawe umeze nk'ipasa wagize ukavuga ngo bakibori yambwiye njyewe umfuka mwiza nkanjye akajya kwa ubuntu bw'ubujajwe Gatoje nawe rero ugivuga zibategera kuvuga ibyo wabwiye. Nirukana makiri. Muzibe. Muziko ndiskoje. Ndavuze rebana. Mbare gatatu usuye kuri getari yakorera. Ariko rero sundayo wiyubahe. Bahe. Wiyubahe ta. Wemera kandi nakora kazi hano muri kino gipangu. Yegora. Urabyemera? Yegora. Kanya nitwara neza. Ndavuze ngo ziba subirayo. Genda. Nasoni. Urakoze databuje. Databuje nabe nawe. Ariko sindi buvara ku muryango. Shaho. Ushobora kuba birebire. Wo naguva he? Bye. Hanyuma wowe. Abana bano bagira umuntu. Hanyuma wowe nyira. Nyira kaza hamagarira. Ndakuba zibanze cika dahamaje amashaka kuvuga nawe. Ugiye kujyana umunwa ibyo mubwiye ko ari ngiye tuba tubivuganye. Ko mbizi neza kuba ina tabirote. Ibintu biko nabikubwiye turi twenyine. Ugiye kujyana amazi muri dusha. Ubwira ko ugoma ko urukumva nubwo nabikoze ariko none nabibwiye baye narabirose ehika nawe ugishira mu gaciro ugira ubwenge bwinshi boss kuri umuntu bari kwishinganisha ariko uzi ko muri iki gipangu umfashe nabigwara uburenganzira uramuhunga atabizi ninge ukananira niyondere abona mata ngomba kwishinganisha kuri bahena kugira ngo nugena kano negera kano kaba gucya ngo abimenye azamvuga ngo ngire mati bo ibintu nibibiri akazi no gahona karinda
Karina ruri hano uzazagaruka ryari ari byuze oya munona ngiye gakire ngiye kukwirukana ibintu bya mfate bita muri ruhurura eh urumva none nzari kuzaga ku munono rugoro ntonje ntabishatse wemera ko byashoboka oya eh wabyemera ko byashoboka cyane sutaje kugira sutaje kwenteza abagenzi b'abakozi ngo ngende ashobora gufatanya rebe giye nakwakiye urabyibuka urabyibuka nanyi ndakwima urabyibuka kwampaye rero bikagira nzira rusi wowe ukigiye impima eh urabyibuka none kugira ngo umuntu kugira ngo amahana arangire n'ibyo mbizimye nene n'usibyo eh situri hano muzi twenye n'ana nayo ngaire kigiye kugipanga iranya nayo mbigenda nyine impano n'uwo rero bigira nzira eh manye manje cheke ndo munda gupi abyo nzavuga eh sida nta kibazo nayo gutera nisha kuyintera nishaka iza yigende kugaragaza gahanga ndambara gakingirizo sida sohoka buso gakingirizo se nako kaza kasi divaze nzoke mu gatuko akagira urakemera cyangwa akwemera eh urakemera eh twese gatoya ntago matibo rebe giye nakwihangana sibyo giye kufata ku ngufu wowe umugabo fata umwana mutoya oya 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 udikapu cyo oya oya ndahari kidele mu bishaka ngo tujye sinda we kasi dai ko sita pa Dore ko rodofiko mahanga urabona ari kure? Mhm. Maraturanye cyane nkakera naga ari kure. Mhm. Ese ari hehe rodofiko? Uri mu cyanya ramushaka. Cye nago muzi ko mama arwaye. Iki? Mama arwaye. Hari undi muntu muri kubona hano? Hari mu buri se? Yafashwe ryari se? Ntagamize neza habi na gato. Tuvikore uri muri gushakana nawe umurwaje. Sofuka songeze namuntu. Ndahangangiye nyine rwose. Oya, mvise neza ra? Ni umurwaje? Eh, ni umurwaje. Ari mu bitaro? Hagamize neza habe namu. Surumva handi yabari hehe? Aho yabari handi ari hehe? Kanse no mwana wabo. Eh, uyo nguye. Nawe umuhungu wa Rudoviko? Ah. Aho nasana Rudoviko. Dore nyine yarahamutahanye. Eh. Ubwo Rudoviko ni umugabo wa nyina ntabwo ari umuhungu wa Rudoviko. Ntumva ko muvuga mwizina. Nyina nange nari ngize ngo nibyo bindi byo mu cyaro abana bavuga ngo papayi cyangwa bakavuga baso mwizina nibyo byari bintangaje. Ubwo Rudoviko atari so ntabwo akamuvuze mwizina. None se mbwira. Nyoko yagiye mu bitaro ryari? Yagiye uyu munsi. Ntamugira amabanga. Kuchimwa mutabwiye abaturanye ko mufite ikibazo. Uri kwicara aho kega mama ntebe. Urumva wagemurira abantu bari mu bitaro wenyine? Gusa ubwo ngubwo koko umuntu abagihura n'ikibazo. Nange nageze aha ngabarambira ngo bamujyanye kwa muganga ngo arari. Ngo nari kujya mu batura njye kuvuga ngo ararwaye ntaranamugeraho. Nange nirya. Nese ubwo nari kwihutira kuza kukureba cyangwa nari kubanza kujya kumureba uko ameze. Tetera abaturanye bwo nuko bameze. Umuntu akagenda akarembera kwa muganga utabageraho utabimenye ugasanga barakwikoreye. Ngo muntu ntiyadusuye. Ariko nanjye nuko nsanze nica nari ngiye kuza. Nese watetse? Asubwo ngo koko uragiye kumbwira ngo natetse nta kintu kirajya ku murongo n'ubundi mu kavuyo. Ukujya guteka urumva ibyo biri kuza mu mutwe mbere ko. Ngaho wicaraho uhugukira wumva ibintu byagiye ku murongo urakubita ingumi ibipfunsi. Bako bitiyinze ibipfunsi biryo bihunguke. Wikorere ushyire nyoko. Ubuse arabasha kurya iki? Nyine se umuntu urwaye urembye. Ndareba imbuto hepfo na. Amagana wabona wabaye Kigali tukirimo. Amakuru atandukanye. Uri gukanda kandi umwana w'abandi umubaza iki? Amafaranga uyu ni umunyamujyi ni mwene wanyu. Sigira ngo abantu bose bavuye mu mujyi nuko baba bayafite. Dore ntabwo washobora guteka zari amafaranga ngiye kuguhahira mutekere. Ntabwo wowe watetse se mu rugo basi. Ariko Kara, uzi ko bano bantu bazi ngo ngende cyafatanye n'abimikino? Ariga ngiye kumva nibereye mu nzu numva ati faratangiye ngariko mango waretse ngo tukamuzikira ngo kuri matera ngo kari byo byakunda undi nayo ngo waretse se ngo tukamushyira ngo muri wese ako nyumvira ubugome bafite ngo bankire muri wese kujya bigende bite baguheza umwuka se ngo nanze gusohoka muri iyi nzu ngo ngomba kuyisohokamo ku kibi no kukiza ariko yo no kuvuga ngo bano bantu nta kintu wabakoze mba mbona ahubwo mufitanye beef ikazi Ubuse wowe urebye ubona narabakoze iki usibye imitima yabo mibi
n'ubugome bifitiye muri emva nkubwire nge mba mbona gihari cyangwa uzabaze birasa wasanga hari ikintu wenda gihari kinzigo ya kera nawe utaza akura se ubuse birasa nge baranyanga birasa bamwangira iki cyangwa ibyo bakora byose by'ubugome babikorera birasa bamuzizi kandi ari n'umuhungu wawe icyo se nyine wakibajije umuhungu wawe ego karabaraze akiyureba adamini ubona yabyara umwana mwiza nka birasa kandi ari nyina ni nyina koko ibyo tubireke ahubwo umva nkubwire hari ikintu bavuze nange mbyibazaho ngo niho ngo hahantu wanjyanye ngo kumvuza ngo ashaka kuba ari bo bandoze bino bintu byo kunuka yesu we nazareti ariko mwa ubwo ko nabyo cyo gitekerejeho none se nange ari ikintu ndi kwibaza none ntarajya hari ahantu ko iki kibazo ntacyo nari mfite mwareka nkubwire uriya ni nyogokuru wanjye ndamuzi gutya kandi ako kujyanayo namusabye service arabizi neza kuri inshuti yanjye ikindi kandi nyogokuru ntanga ibyo bintu yabigukora ariko suri amukecuru wowe uramuyobewe ngo nikakuze kandi nange ubwanjye namwiyumviye arimo kubivuga kuri telefone arimo abwira umuntu ngo wamuvaniye umuti Tanzania nta nubwo ari noneho n'imiti yavuye mu Rwanda yavuye Tanzania wiyigiriye Tanzania kubera ngewe ehe n'ukuri kw'Imana numvisha bari kuvugana kuri telefone ariko ngo nose ngo ya miti ngwigeze hehe ngwiza undamubwira ati umushoferi yayizanye urumva si niyo mu Rwanda ni nayo mpamvu ikaze ariko mwari menya akaze nkaba nabizi bagezaho gushora amafaranga kugira ngo bandogeje nuko ngaho nawe baza amafaranga yatanze kugira ngo bamuzanire imiti ishareka wungire kara barabeshyera ubusa barabeshyera ubusa ni batuze duturane ubu ngiye kubazonga nta nubwoba nyibafitiye habe namba ikindi kandi bira bintu bigira ngo nkwe ngo ndabanukira icya mbere nuko birasaba byakiriye kandi abasha kunyumva aho umva mubwira genda nzanire agacupa k'amavuta y'ubuto nurangiza umbwirire ati fa ko mushaka azana umubwire ntawe uje gukoreza ndakubwiye ngo genda unzanire agacupa k'amavuta y'ubuto nurangiza umbwirire ati fa ko ngira ute mushaka nta kindi gikurikira urakibona Dore nanjye niriwe nicaye nyo nibereye munsi y'igiti niyumvira akayaga. Ntago natetse. Kandi nini numvaga nshaka kuza kureba ahubwo ndeye ko hari icyo watetse ndeye ko nta mushyimbo. Ubwo biransaba kujya kwahira udushyimbo mu murima. None se Rudova ko ubwo ni uri bugume ku bitaro cyangwa uraza kujyayo wenda umusimbure kuko ndi gushaka Rudova ko cyane kugira ngo mvuge ukuntu naza kumubona. Nyine nanjye nimo ndareba Sumba yaguma yo ku muntu umwe twese kuri iyo ndimo ndareba ukuntu najya kumusimbura twese kuri ahubwo ubwo nyine nawe nk'umuntu mukuru urabona uyu n'umwana aracyari mutoya niyo mpamvu uri kubona hari ikintu bimubwiye ndumva ahubwo wasubira mu rugo ukareba utwo kwa kwanyu ukamukira ni ukuri ugiye waba umfashije ubu ngubu usanze nicaye aricyo kintu ndimo ndatekereza ndabyumva ubu surantonorera ibishyimbora sinanjye aho natashye ubukwe ejo bundi inaha rero umva ubundi ntabwo nkitwa n'abakuru atabanita makire ese bati makire ni ugomba kugira cya agasohora umugeni akagira nkaba amarende agenda bankwiye kako dore urumva agasatsi baradefiriza noneho niyo mpamvu udashaka kujya mu kigo nuko kurambwira ko najya kurandura ibishyimbo none se biragendatangirika wo gacwa none biragenda guta umuturanyi afite ikibazo ngende aza kubikora aha tugende mu murima nkwerekaho birandura ndatonora byo wenda byo tari nibyo bometseho nana wenda ndabikora byose mbiguhe ubiteke ari ikibazo nta kibazo ahubwo mbona amafaranga tumushakira uturaye ndabiza kundi biraje cyangwa se nemera njye mu matere wiye kwifata ku kanara ari uturaye nahenze ndemera njye nkunda umuturanyi ko ari inshuti y'agahato Mane nta kibazo tugende niba ari birahe ndabikugurira. Yego. Ariko karizi kuki uri umwana mwiza? Aya nasa n'undi ko nagusuye ubwo nange ndaprofitiraho na. Uri bwigireyo. Ngewe nzamusura ejo. Urabona ko mfite umushyitsi. Nta kibazo. Sibyo. Ubwo wenda najya ikintu ari budufashe abwire Rudoviko ko ari umuntu mushaka nagera hano ahita azi iwawe tubonana. Tubanza tugende dukore ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo wamufashije rwose. Ndavuga ko apfa kurarashe no sanu bwa rahasigande. Nta ni igikahuri kandi nta kibazo. Ese ko baturanye babaraye. Oya nakinge ntari. Kingaho se ubwo nyine bakore ku uwo murimo ujye kurandura ibyo bishyimbo. Ariko se urajyana iyo myenda yawe mbere n'ibi bintu witamirije ko nawe mbona wigize nkanje. Ese ibintu bitwaye iki?
Erega no se umwana wo mu mugiro kugera amere nk'abana bandi ndakugenda o inamu cyane. Uzaza Kigali nkamane ariko ko twamenyanye birabaye kare. Nzazuma kubite nk'icyumweru cyangwa bibiri. No Kigali se modoka zakugonga. Haguma mu rugo. Zambwe se kufite umukobwa w'i Kigali. Nza naho aba ariko se wamugane. Nta makuru yamanika ntabwo wigeze umumbonera. Umumanika se. Ahantu wakataka se. Ahandi hagati ibipangu hehe hose. Ntawe wamboneye. Ariko umwana ibintu ko binteye ubwo bugiye gukora iki amavuta ugiye kuyamaze ugiye kumutwika ariko se ufite iki kibazo urumva wowe mufite imuhe oya simuhe ariko nanone umwana wowe dasangiye gukora ubugome nk'ubwa rega bacu umugani ngo iyo umuntu agusuriye ngo numusubize akwita iki kiburanyo yego ariko okay rero iyo nyo ngenda yifite sibyo bamaze kundembya reka nkwereke ndakubwiye ngo genda unzanire amavuta ari kindi kirungu sanzira nkumbire rero aya mavuta wajye ukayizanira kuko ni nyazana nkajya guhamagara Latifa arahita avuga ngo nijye wowe urabyanze abanyivunire noneho urabyanze ntabwo yirirwa uvuga ngo zajya ngo ngumfasha ngo ubaza ngo no mu byiza ngo zajye ngitangira ngo ikindi biki kugutuma amavuta ukajya kuyazana umva ari ibintu bikomeye ariko Latifa simuhamagare basi nkinzana amavuta gusa ndakubwiye ngo ndashaka kunzanira amavuta urukumva biriyayikora none ngiye kujya ndwana nawe ntanamukozeho ndi yaranja ndareba ahantu nyasuka unashaka check-inyo amene umutwe ushaka kuvunika ubusenge wowe ukomeze gutya ndiyanze yashushye rero hasuka shyushye oya byari byo byose avunike anashye nibirenge none niba ushaka kumukora ubugome none ubukorere none naho ngenzaho mu bugome nashye nibirenge ahubwo wereka nkubwire uvuga gacya ngo batakumva amavuta ntagihari arahari weho noneho yazane uyamereze wisubirire mu nzu uyicarire hamwe nushaka kuvugiraho wicaye ngo rati umwari aragushaka genda umurebe ari hanze byonyine urebe utuntu nikorera hari ikindi amaze gufata ubugome nawe bamaze kukwigisha nuko kamubwiresha abajya bavuga ngo nago ngingo yari izi kugira uti gufata kugaka nabwo yagize ute yarabyigishijwe nange rero ubugome bwose bankorera ngomba guhangana nabo kandi umva hiriwe nanabakoraho nzajya nkoresha ibikorwa ibintu byo kwirirwa ubundi ntongana na bari abagore ubundi abagore birirwa mu bintu by'amagambo nyine ndashaka kuteka ndashaka kuzajya mbereka ibikorwa gusa amagambo muyavamo barakwica none ako bica nde reka mbigukore ndavuze ngo kora ibyo nkubwiye hari ikindi kandi uyazane uyahishe urumva uyazane uyahishe nyazane mu gasafuriya mu gacupa gira se vuba rati nawe domina ngiye kubabera ikibazo handi muzibwiriza mukisohora muri iyi nzu sore kutarebiri ya hano surabona aka kanya byaba bishiriye nese urajye muranya ku bintu byashiririye nese urabona aka kanya byaba bishiriye saka kanya tubishizeho irwa rwose ubunagereje n'imitekere yawe ngiye wambwiye ko ndi bujye muri ibindi urabikora nta kibazo yakora ndagukarangira kuko nzi ko two mu gasafuriya utadohoje uru wa kera oya nta kibazo rwose ibi ngibi nkore yabihagije rwose asigaye n'ay'imana ariko nakubajije bya Monica ukabona ntacyo ushaka kuvuga nuko twari turi imbere y'umushyitsi nanjye nkwereka ko ntakubonye bityo udashaka kumpa amakuru ya Monica tuvugana kuri telefone umwana ntaraza ngo avuga ati mama namusize ariko njye kumusuhuza iyo mubwiye kumusura arambwira ngo mama ngo buretse ngo nzakubwira ngo nzaza kukwifatira bite Monalisa se nde Monalisa ubwo yageze i Kigali yita Monalisa ubwo Monica yarageze ariko nagenda ndabona koko Monalisa nyine Monica yaryigijeyo nyine yaryigije rega ugeze hano nka hariya ushaka kubona amazina yahindura mu gake ubwo wewe twa nde oya ngiye nagu hirwa reretse twa hire eh waragahinye nabo bahire ngiye nagumye ndi hirwa ariko nyine ikintu nakubwira reka kwishishisha Monalisa nyine ariko biragenda nta kibazo ese mukiri ni nanga mwarakundanaga ndabizi mugeze mu mugese mwarashwanyara
cyangwa n'ubwo muracyari kumwe nyine yewe nakubeshye pe narisa nakubeshye pe ndamukunda no bungo aho noneho mwarisanzuye murabana mu nzu se cyangwa afite aho abana ukagira aho nise nago mujye muvugana base ajya mbira ngo cyabikora ngo yarakijijwe wari mu pasteri ngo muba hafi ngo agerageza ngo no kumusemurira ngo waranaturishara ariko munabise kubwira yarambiye ngo umwuka w'Imana urakora ntago akenye rwose ese ariko nawe mujyana gusenga sibyo ukabukijijwe mwana yange yakozirika kanyine ngo bwize aba mudakora ibyaha sibyaha vuga ni ibihe koko aha abana bo ndabazi ntacyo mvuze nyine yakozirika nkubwize ukuri ukuntu nemeye ikintu gituma ingiye ngiye kubwiza ukuri ni uko Monica wawe mukunda kandi buriya ngiye umuntu nkunda numva inama nzima cyangwa se hari ikintu cyiza nshobora kubona akora kugira ngo yende ikintu kibi arimo cyangwa se kitari cyiza abe yava muri uwo murongo usambuliza umwana gusenga wa muhungu we ubwo utangiye gusegura uvuga ngo nzira mbi yego nayo madeni yadutse numvise sinzi ukuntu yarimbwiye ngo cacikira ngo banze nyine ibyo bidini banza wumve shana wujye usenga n'ubu ngubu banze unyumve n'ubu kugira ngo nzi ntago twigize tuvuga rumwe twarashwanye ntago tukivugana kandi kuva kera wari agapagani yego sha yitagaza ye kuku kubyagenda kose ntibigenze neza bigenze neza rwose icyo wanjye geraho databuja irani hene wakururaga basi bari kugenese ni nko kwarujyanye ku isoko kiki se ubonye cyo uterura ujyana ku ngufu baye muvuga kinze bite se kombo ukinga hora wazisha ko ngiye hari nayo byigurutse ngiye kujya mu cyumba akubita nuzo umutwe kunuza ku kibambaza kundi broke sima rero kubiseho shanti wari wakigwa cyo rya kumaza amagambo menshi kabaho ndabaho se nabaho na miti ya nanyu ndiyo Databuja ariko reka nkubwire biriya bintu ntago ari byo bikise wangegera ibikira bigeze neza ariko wari ugerageje ibikise kandi kuko wari kugira amagambo reka ntagira amagambo da ngende kuvugisha ukuri kuvugisha ukuri kandi burya ukuri kuguca mu ziko ntigushye nese ntabwo wakora impanuka wangegera impanuka wari utwaye ikinyabiziga se uguki urani ikinyabiziga wari utwaye ese ubwo niba nyobye ntabwo ubu ntabwo ushobora kugenda uminjije ukagonga inzu reka winjire injiji sinigeze mva hano ku buryo bwo kuntu abikubwiye iki areberaga mu idirishya nako hari amwirido ugakomeza ukamwinginga ukabubwira ati ndakubwiye ngo nzibaho eh nzibaho amagambo nyinshi yawe nyamwe nyamikira urahura nzibisha mwinginga ndese mwinginga matsitsi hari karagutsitsuye koko umagira gute yeye taga kandi bari kamubwiza ukuri bari kumaje kugomenyera sukukumenyera niba ngo ngize ikibazo nkagonga inzu ntagushobora kunyumva ariko iyo nzireshya kuri ya kukomeretsa ukabaho yazi bise wapi ningufi se urayizi ntwayitambuka ushabyihorira ariko nabo rero ubwabo bwawe ndabukemanga kandi bano ukunda ko nzakudiha umunsi umwe nzakudiha umenye ko nangana nawe reka guhunge da wenda mabuja arabyibushye namuremure ho gato nuriya se kandi ese ubundi bivuga wabonye n'ibiki wabonye ibimwe byabereye hano ibizi wenda ibyo mu cyumba simbibonye ariko ndabyumvishe ariko wagiye ku munwa wawe ariko gukubisa iki kurumisha ikivuze kandi wagiye ugabanya umunwa wawe ahora mukobwa arakaze agukubisa iki data bayi sureba kandi byose bishobora kuba n'akagambane kawe yewe wowe nyine njye nkagambana nande wowe guha mwanize inuze amarakirete n'icyo ngo nyerere ni kubita hasi nasunyereye kuri rakiretera none se nyereye he njye nabyumvishije dore muvanya umutwara umusunika njye nakurebaga mugera muri korodoro ndaza magarara hano ndabyumva byose uko byakagenze mugeze mu cyumba aravuze ngo reka mpereke sha numbi upu ngo we baba we ngo cabugika kumbe ni wowe batikuye ubundi wagire ku munwa wawe aguteje ke umwana wanjye yobutse urusengero ngo murashwanye utamugushe cyangwa nuko muri abagaturika mwebwe nese ubwo mvise ibyo nshaka kukubwira nese n'ubwo ngo mwashwanye nta nese ibyo by'amadini bihuriye he
ngiye nkubwiye ko tutakivugana nta nubwo tukivugana ntabwo tucyumvikana hagati yanjye na umuhoye gusenga umuntu abwiye ngo tuzane akanga ndamugani yarajye gutwaza pasteur bitabo kwambwe ngo amutwaze bitabo ngo aramusema oya baburetse gatumva nkubwiza ko bibiliya ntikimuva mu biganza ariko akubwira ariko byarashimishije nyine reka nkubwiza ntabwo nakwishimira kuva imbere ya nk'umubyeyi ngiye nakubwije ukuri Monica Mona Lisa ureba uziga ko ari mukabare ngiye ntabwo kubikubwira ari kuguteranya nawe ntabwo ari kuguteranya nawe kandi umbabarire ntuzagira hirwa uvuze ngo iki nyine baburetse manzi ndangize inkuru none se wumvise baburetse manzi ndangize Monica ngiye ntabwo kuba mukabare akora mu rusengero tuza ubanze wumve icyo nkubwira Mona Lisa nta nibyo byo ngibyo byo yakubwiye kandi nawe numurenganya ari hariya gushakisha ubuzima sibi Nawe n'umwana wawe agerageza kubwira ikintu cyatuma utuza. Nese urumva yaza kubwira ngo mama ngiye nkora mukaba urumva ibyo yawe bikubwiye? Monica akora mukaba. Ubwirwa twaye amacupa. Watuje ukabanza kumva icyo nkubwira. Watuje ukabanza kumva icyo nkubwira. Sibyo tuza. Kandi impamvu mbikubwiye ntari rarenga sibyo. Yambara bwa bwenda babakobwa bambara bugera. Sibyo nibyo nganishije ibyo nibindi byawe yizaniye. Wambara ukabanza kwanyuma. Ndabwo wancukiye umwana. Namushutse se gute? Watuje ukabanza kumva. Ubu ngiye kujya kukubwira ngo namubwiye ngo aze tuzane arabyanga. Impamvu urumva ari. Niki se cyatumye nshwana nawe? Munarise ni wa muntu usigaye akora mu kabari, ni wa muntu ufite abantu bamugendaho babagabo urumva? Kandi ikintu kiri gutuma mbikubwiye, si ukugira ngo uhangayike cyangwa ukomeze undebe kuri se byumbabari. Mbabarira. Yego. Narirarenga kandi. Yego. Uri kuncururiza umwana. Mucuruza se gute? Wari kumwe n'abagabo nabo kubiye. Gute. Ngiye nkoze. Sawa ndaruri yo hana. Mbabariro banzu nyumve gato, sibyo? Mbabariro banzu nyumve gato. Ukubizi muryango wanjye hari ubwo mbanga. Iyo nza kuba ngiye nkwanga cyangwa nanakwitayeho. Ntaga ibi bintu ngiye mba mbikubwiye, sibyo? Gambabarire, sibyo? Kandi ntuzamubwiye kandi ngiye wabikubwiye. Tugenda kugira ko umwana wanjye ari. Mbere yuko tuvuga tubanze dusezerane ikintu kimwe sibyo ntuzamubwire ko ngiye nabikubwiye hanyuma aramana ko nabibwiwe n'iki ubuzaba dore ibyo nibyo nanga kuvugana n'abantu nkamwe b'ababyeyi ubuzaba ugiye kunteranya ubuzaba ugiye wambabariye ko wambabariye banze umbwire Monica yambara utwenda tugufi gusa ngo abantu kubona ngo bisakuze ibintu rero sindi mu cyo cyiki uretamo gutaka ngo ucike kwagira nge nta uratanye ugiye kubona abahinu wondikwe Mabuja ndamurindira niyo wanyirukana ndamubwira ko warongeye kumufata ku ngufu urako kuba hano hari foto wabonye iki hari foto ranyizira ndabizi hari kwizera se kwizera niwe wakoze hari foto wabonye cyangwa hari ubwo na foto nabonye ariko ufite igikovu igikovu ntabwo nakoze accident kandi bari kangubwira nuko mukomeza kunzura aho umuntu ugeze uva hano yakisiga urashinzwe se wowe ako ko wundi mubaze wundi ugende nkurikira ngende ndi mukuru wawe tatabura no mudashaka gucisha make ariko uraza kuyacisha byanga bikunze uraza kuyacisha ninge nani ninge nani the boss wundi eh ajye nani ndiyo bari bwa pembe narimwe bwa pembe narimwe ahembwe uzava hese reka nkubwirize ukuri nudacisha make rwose biraza kugukoraho kuko nge ndi umutanga buhamye kandi nuriya mukobwa nawe ndamuzi ntari bwishire mabusha nambwira ati ndakwirukanye arabivuga ko byakabaye umva mbabwira ikintu mutansinje umugore wanjye dujya gushaka ntabwo mwari muhari sibyo nani ubwo buryo mbanye nta muzi amagambo simwavuga ubu se ibyo nakoze cyane bise kwari mbabare kandi bari kankubwira ariko uko kuvukira warabikora zibamo wacucu sinjye ndumva mu bipase nase byo birakwa kwaje kunesha umutwe waje gukora akazi kawe ubumvikane basi reka nkugire nge sirakuzi ziba mu bagire wumva suru umukozi cyane sinjye nkugire na mushara cyane reka nkugire bitatu ku mushara uzi wifuma wawe tatu nyine yego ndabikeneye ariko ntabwo nabura kukubwirira ijambo nta jambo ryo nyine bitatu ugomba kubifata mwongera ku mushahara ukajije ugafunga umuntu matebore navuga tuzamuhindura umusazi urukumva nge nawe dufatanyije akubwira ikibamo uramukingiraho capati bongiye kuguhindura umusazi naramuka nabaje akavuga ati byagenda bitavuga kuko nakoze accident tu yaza se nagabe ko arije nge nshobora kugwa ngize ni cyangwa n'umubyiboneke mabusha nzamubwire ko nagukubise rakirete n'ijoro wikanzemo umushuro nkubita se ngende umujura wowe se n'ubyo utasa bamwe tukabukira no kugipango eh nkubise nakore ubundi tudishimbaraga eh ne bukubiswe
numuntu wigice ye wuzuye ntago na nagira nenge nkufuta akangutimo akora gutya agahamye hano hafi jisho uranimirwa no urayandenza ama birangiye ubyemeye siba nakugucika ngo kongo bitatu kumbe ni nkokora bagutiku ko se wacitse ariko irya nkokora se urushi bitatu rabyemeye nakugenda ndabyemera da subira kuri pa nakorekanze genda no gera kuri muzo kuri pharmacy umpamagare baguye code mu mpamba amafaranga uzana gapfukari eh wanakomeretse ariko sugende kumwe kanje mvaga rimpfuniranza mva mubwire samagame je fait mfitanye nawe genda no gera kuri pharmacy umpamagare umbwire code zaho nkweza amafaranga uzana tukadupfuka bapfukisha naraga aragase itagaze cyane habenze kabagabo ba batacyuzuye babaho kandi ba nusha nugere ko nibitutse nuri na nzana kurukana urukundo gutukirikira abagabo batuze se nibandi wakigwa ryo karinda kujya aruguze ko arije nikura aguze ko umuntu ikurishana atabizi kwe bera kuno waje nyingo ugende ukambaka amano tanye kunyo umbwire bigamba ngo byo byo aho ngize hose ugende nkurikira ariko akakubwa mana ese njo we karanisha no kwa mukarimo aramutse no na mugira ko byo byagenze bitu Rati, uwa iki? Uwa iki rati? Yo! Karara! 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 Vai hano wanjiju. Ibintu byose utse hano umwana njya kabiguye. Niko wanjiju, ntagarushinzwe gukora ngana. Ni njye wari ko nukuri nta. Urashaka kumvunira umwana akagendera mu igare. Ariko nta kintu muzima wanjiju we. Besiri. Ko kameze. Ntagara wajyanye umwana mu apfumunde. Ariko ngenda renga ziba singavuga nayo ngo vumvure ubu ntagara umuteza amavuta niba tara amavuta niba yese nta kintu umuteze no ziba haga chucu kumbe kandi je vane makagasuzugura Amarira y'umubyeyi we amubereye umuvumo yirengagije impanuro z'ababyeyi yizerera mu rukundo none bimuteye ishavu singusukisha ngasigara nsa nabi ishavu series no wabuze uburyo memukiye mama urugara twita byanyanya ahubwo urugara kajya mwibareza ikibazo kimwe ubu wemeye kunkunda nkurikira ubona ngifite urukundo murayisanga kuri Milka TV mukore subscribe ubundi muze dutangirane ibintu byose tuvugaga nabyumvaga igihumbi j irya mukuru riratinda ntirihera ishavu series